Reka ngusuze kandi nkwifuriza ibihe byiza we mukunzi wacu hano kuri Juri TV udukurikira uri mu mahanga uri mu Rwanda hano hose waba uri nkwifurije ibihe byiza ngira ngo ushimire we wamaze gukwanda subscribe wowe utarayikora ngo usabe kuyikora nako kajambo k'umukara kaba kanditse mu cyongereza cyangwa se s'abonner mu gifaransa ugakunda kukazogera kaba kari ku ruhande kugira ngo uzajye uri updated igihe cyose twa prodinze video nshyashya ukoreshe ya umpera y'ikinkuru niba wayikunze usige uduhaye na comment ngo wayikaze rero mu nkuru iyo uyu munsi abahanzi nyarwanda bashya bo kwitega mu mwaka w'2023 umuziki ni kimwe mu bintu bimaze guhabwa umwanya munini kugeza uyu munsi ugereranyije n'indi myaka yabanje kandi uri gushyirwamo imbaraga mu kuteza imbere kuba ukora abawutunganya n'abategura ibitaramo by'imyidagaduro mu Rwanda ntitukibara kuno cy'abahanzi babarizwa mu Rwanda kuko uko iminsi igenda ihita indi kaza niko tugenda tubona amaraso mashya mu ruganda rwa muzika kandi ashoboye bamwe twavuga ko bamaze no gutera intambwe ishimishije kuva mu mwaka w'2020 twagiye tubona abahanzi nka Juno Kizigenza, Kenny Solo, Ariel Ways, Chris Easy n'abandi bagiye batera ikirenge mu cyaba The Ben, Bruce Melody, Norris n'abandi ndetse bazamura ibendera ry'igihugu mu mahanga kubera umuziki wabo ni muri urwo rwego igihe yabateguriye abandi bahanzi bashya bafite impano yo kwitega mwaka w'2023 ndetse bamwe batangiye gukora ibikorwa byishimiwe n'abakunzi b'umuziki nyarwanda. Bruce the First umukiza Bruce umuraperi wamenyekanye ku izina rya Bruce the First muri muzika ni umusore muto w'imyaka 21 wigaruriye imitima y'abakunda injyana ya Deli. Bruce the First watangiye umuziki we mu mwaka w'2020 impano ye yatangiye guhangwa amaso ubwo yakoranaga indirimbo na Ish Kevin bis tugende mu mwaka w'2022 nibwo uyu musore yashyize hanze mixtape yise Sad Boys iriho indirimbo yakoranye n'abahanzi batandukanye harimo ku muhanda yakoranye na Juno Kizigenza umutima yakoranye na Kenny Kishut icara itangwa n'izindi umuhanga mu gutunganya amajwi y'indirimbo iradukunda Jaime wamenyekanye nka Lee John kuvaho yatangiriye gukora indirimbo ze harimo iyo yisi mbunda okay yakoranye na Marina n'izindi abakunzi b'umuziki bahora banyotewe n'ibyo uyu musore abafitiye mu biganza Region ukora muri studio ya Storycast Records yatangiye gukora ibijyanye n'umuziki kuva 2018 izina rye rimenyekana mu gutunganya amajwi y'indirimbo harimo Karinga ya Diplomate kamwe yahuriyemo n'abahanzi batandukanye nka Bulldog, Davis T, Arine Sano n'abandi uyu musore uherutse gushyira hanze indirimbo yakoranye na Papa Cyango yise Pola mu ntangiriro z'uyu mwaka n'umwe mu basore bakwiye kwitegwaho indirimbo zinyura benshi mu ruganda rwa muzika Bigira Ibambe Josue wamenyekanye ku izina rya Joe West ni umwe mu basore bakwiye kwitegwa muri uyu mwaka w'2023 Joe West wari usanzwe asubiramo indirimbo z'abandi mu buryo buzwi nka covers songs yatangiye gukora umuziki we mu mwaka w'2022 ku ndirimbo ye ya mbere yise Hejuru uyu musore muto w'imyaka 21 yatangiye gutwara imitima y'abakunzi b'injyana ya R&B ku ndirimbo yakoze nka Agahappiness ndatinda n'izindi zamuhesheje guhatana mu bihembo bya Isango na muzika mu mwaka w'2022 nk'umuhanzi witwaye neza YAGO wamenyekanye ku biganiro yakoraga ku rubuga rwa YouTube witwa YAGO TV Show tumira ibyamamare bitandukanye tunguye abantu benshi ubwo yinjiraga mu ruganda rwa muzika mu mwaka w'2022 ku ndirimbo yahereho yise Suwejo YAGO yagaragaje ko afite impano mu gukora umuziki ndetse bituma ahangwa amaso mu bahanzi bafite abakunzi b'umuziki benshi muri uyu mwaka w'2023 kugeza ubu YAGO afite indirimbo ebyiri yakoze harimo niyo yise Rata aherutse gushyira hanze mu ntangiriro z'uyu mwaka ndetse zamubereye ikiraro cyo kugira abantu benshi bakunze impano ye yo kuririmba Sagamba bakuramutse Sagamba wamenyekanye ku ndirimbo yanditse yise Demo yakoranye na Ariel Ways, Kivumbi King n'abandi
numwe mu basore bakwiye guhangwa amaso mu mwaka w'2023. Indirimbo Demo yavugishije benshi kubera uburyo yanditsemo buzwi nk'igifefeko butandukanye n'uburyo bumenyerewe, bituma ikurura abakunzi b'umuziki ndetse bibaza ku bisobanuro by'iyo ndirimbo inafite injyana ikunzwe na benshi mu myidagaduro. Uyu musore w'imyaka 24 uherutse gushyira hanze indirimbo yise 20 Some yakunze gukora umuziki ndetse yandika indirimbo kuva kera, afata umwanzuro wo kwinjira mu ruganda rwa muzika mu mwaka w'2022 ndetse n'umwe mu bakiriwe neza mu bakunzi b'umuziki nyarwanda. Mistake bahizi Zitoni Ednest wamenyekanye nka Mistake numwe mu basore wakunzwe ku ndirimbo yise Kucyaro yashyize hanze mwaka w'2022 n'amashusho yayo. Mistake ni umusore w'imyaka 22 wakuze mu muryango w'abanyempano b'umuziki, bituma nawe akura ukunda ku buryo yagiye kongera ubumenyi bwawo ku ishuri rya muzika riherereye Muhanga. Impano y'umuziki ikunzwe n'abatari bake mu Rwanda ahanzwe amaso mu mwaka w'2023. Iya mpano uwo rizagwira Florie wamenyekanye ku izina rya ya mpano yagaragaje impano idasanzwe ubwo yashyiraga hanze indirimbo yise Uwo Muntu, yatumye abantu benshi bamenya impano ye. Ya mpano wahataniye ibihembo bya Kissam Awards mu 2022 itegurwa na Radio Kiss FM hamwe na Isango na Muzika Awards itegurwa na Radio Isango Star. Nk'umuhanzi mushya witwaye neza yatangiye umuziki neza mu mwaka w'2021 ku ndirimbo yakoze yise Priyave. Iyi mpano ye yo kuririmba ndetse no kwandika neza ni muri bimwe byatumye ahangwa amaso mu mwaka w'2023 kubyo yaba ari gutegurira abakunzi b'umuziki, dore ko banyuzwe n'izo amaze kubaha uherekwe yise Uwo Muntu. Yasin umenyerewe mu njyana ya Deli ndetse na Hip Hop n'umwe mu basore bakwiye guhangwa amaso mu mwaka w'2023 mu muziki nyarwanda. Uyu musore uherutse gushyira hanze indirimbo yise Periode yakoranye n'Uwamahoro Malaika wamenyekanye mu gukina filimi no gukora imivugo ku rwego mpuzamahanga yiyongera ku zo yakoze, harimo Buri Kimwe yakoranye na Kenike Shoot, Drama n'izindi. Shema Mico Jibril wamenyekanye ku izina rya Shemi ni umusore wakuruye igikundiro ku bakunzi b'umuziki ku ndirimbo yakoze yise Peace of Mind. Shemi ni umuhanzi wari usanzwe akora umuziki yumvikana mu ndirimbo z'abandi bahanzi bamaze gutera intambwe, harimo Logan Joe n'abandi. Uyu musore ukiri muto impano ye yo kuririmba yasakaye mu bakunzi b'umuziki ituma ahangwa amaso muri uyu mwaka wa 2023. Ririmba ni umusore ufite impano yo kuririmba akanakora injyana ya Hip Hop. Yamenyekanye mu ndirimbo yakoranye na Ish Kevin, Logan John na Kenike Shoot. Uyu musore uherutse gushyira albumu ye ya mbere hanze yise Nitwa Ririmba mu ntangiriro z'uyu mwaka yatumye ahangwa amaso mu bafite impano yo kuririmba muri uruganda rwa muzika ndetse bakwiye gukurikiranwa umunsi ku wundi muri uyu mwaka wa 2023. Kabarankuru Icon wihebeye injyana ya Hip Hop yakunzwe mu myandikire ye y'indirimbo, aho yandika inkuru z'ibintu bibaho mu buzima busanzwe. Hari nk'indirimbo yanditse ivuga ku musore w'inginga gase umubyara ngo areke kumutwara umukobwa yakundaga ariko bikarangira asama umutwaye. Kabarankuru ni umusore ukwiye guhangwa amaso ku mpano ye yo kuririmba mu mwaka w'2023, dore ko yagiye kongera ubumenyi ku bijyanye n'umuziki ku ishuri ry'umuziki riherereye i Muhanga.
Daymaker Habimana Patrick wamenyekanye ku izina rya Daymaker ni umwe mu basore bakwiye kwitegwa mu mwaka w'2023 mu muziki nyarwanda. Daymaker uherutse gushyira hanze album ye yise Family's Gift iriho indirimbo 23 zirimo Mama Nkunda, My Job, Hasi n'izindi. Uyu musore yitabiriye At Rwanda mu buhanzi 2022 agira agahigo ko kuba ariwe muhanzi wari ufite indirimbo nyinshi kurusha abandi mu irushanwa. Wakoze kubabanye natwe kuva inkuru itangiye kugeza igeze ku musozo, njyewe wayikugezagaho nk'ibisanzwe yari Josie Katnessi, ndabashimiye.